Ndaritumye kwa Kavuna muri Tanzania, mu Karere k'Abahinda. Ndategetse, genda, ndahagurukije, genda, rigendeye ku ntara, urebe uburyo rihaguruka, mwese muryitegereza rigenda ritya. Ngiryo ryagiye, muraribona, mwaribonye, muracyaribona, mwaribonye. Nubwo yamaramo iminsi 5 cyangwa 10, ndabireka. Niwo mbwira ati: "Rekura mujura avemo." Niyo mpamvu rero abana basaza bavuze bati: "Dushaka kubona mujura." Ndabikora, ibyo byose nabiberetse, abajura nababeretse. Kuva bansabye ko mbakuramo, ndabakuramo, ndabakuramo. Barekure bicoki, mugire ijya mubabaza. Mujye hasi mwese, mujye hasi mwese. Ndategetse, ndategetse, mujye hasi. Ndategetse, mujye hasi, mujye hasi, ndategetse, mujye hasi, ndategetse, mujye hasi, ndategetse, mujye hasi, ndategetse mu izina rya Yesu, ndategetse mu izina rya Yesu, ndategetse. Mukuru ariwe mukuru cyane, ndakushaka, reka ngo ni benga none abajura nabo nahera kukurishyiraho. Uyu ni umujura wa wundi wakuterana icyuma, yakuterana icyuma. Uyu nguyu bakomeye bagomba kugenda. Mujye, mujye, genda mu izina ry'abakurambere. Ndategetse, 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 nshaka kubanza niba bababariye rero. Nanjye nari ngiye gusenga, nsanga abajura no hepfo. Naje bamara ihene mfite na 13 zose barazijanye. Ubwo ndangije mbona ngiye kwa kuro, mbona bafashwe, nsura inyuma, mbwira bene intoki: "Nimuzame bya bisambo koko wamuvuza arabikoze." Ngo mbabone nanjye zari zanje. Ariko we mu bibwa ibitoki ntabwo? Oya, ntari bwitonde, ihene zanjye bazana iwanjye no hepfo, no hepfo. Ubwo abaja muri Kirehe batumereye nabi, batumariye ibintu, mbese ni no kurambika akantu ugasanga barakajanye. Kugira mbone ihene zanje, kuko izabye muri Kirehe biraturembeje, ku buryo muri Kirehe nta muntu uzongera kwibwa na rimwe. Muze, byagenze bite? Hano muri Kirehe abasambo muri Ngoma baratuzengereje. Njyewe muri Kirehe Witwa nde kwanza? Nitwa Turamukiza Jean Claude. Jean Claude. Hano muri Kirehe abasambo baratuzengereje, njye n'abagore banje n'abaturanyi banje, murumuna wanje na mukuru wanje. Uyu ni mukuru wawe? Uyu ni mukuru wanje. Kwita nde, muze? Nitwa Mvukera Rashito. Turi kubona hano mu rutoki rwanyu huzuyemo abantu, ubundi byagenze bite? Ni abasambo batuzonze, nkataka cyane, nkajeberwa n'abari bo, ariko uyu mwana wanjye yaravuze ngo azazana umuntu, maze ngo nanjye ngo mumenye. Muze, hano ni iwawe? None se urutoki rungana gutya, ko twabonye ari urutoki runini rwose, ni urwawe? Harimo urwa murumuna wanje n'urwa murumuna wundi unkurikira bangwa inyuma, n'abaturanyi banje, ariko abasambo baratuzengereje. None Ni kuva ryari ubwo ngubwo? Ni ukuvuga ngo bamaze iminsi banyiba, banyiba, sinkibona agafaranga ko kwishyura abana mitiweli. Ndabona baciye ibitoki bitubutse, ni we wabohereje bari abantu? N'abasambo baranzonze, sinzi uko byagenda. None byagenze bite nyine, kuko mbona abarimo hano? Nahamagaye, nashatse umuvuzi gakondo, mubona muhamagara kuri YouTube, bandangiye umuvuzi gakondo Onyango ko azaza kuwa mbere, amaze iminsi 3, ko bazababona mu isambu barimo bagendagenda. Ubwo abajura ari ibitoki. Muze, tubwire. Iwacu muri Kirehe ntabwo dukinaga, baba baratuzungereje, ariko umuvandimwe wacu niwe watubwiye ngo: "Nyabuneka mundeka amashakire umuganga Gihanga." None umuganga Gihanga yaje, abasambo turabafashe, abaturage mu abasambo akato. Nawe ugiramo insina hano? Turazifite ku bwinshi, kuko nkuri ino nzazi hino nababona njogi urabaha, ariko baratuzungereje. Aba bantu bafashwe ryari ubundi? Bafashwe bamazemo igihe, kandi bazahoremwo kereka bamuvuzi cyangwa bikuriyemwo bwite. 4 n'igiceri cy'100 ntabwo ariyo nabura kugira ngo rwaze bwake, ariko basambo babonetse. Aya niyo mafaranga watanze? Niyo mafaranga yatanze, 74,000 n'igiceri cy'100. Bagore banje, mumfashe, ntabwo ariyo byatuma abo basambo. Wa mugabo we, reka twongere tugusuhuze, si ubwa mbere tukubonye. Amakuru? Amakuru ni meza. Ntabwo utwika abantu uko ndeba. Ni Dogita Onyango muvugana, ntabwo umuriro gwanje ushobora kutwika abantu, ntabwo watwika abantu. Ntabwo watwika abantu kandi ndeba ari umuntu. Hari ibyo usobanura, urasobanura ko ufata abagizi ba nabi, ushaka kugira ngo gusobanurire byose. Yego, urabona hano urutoki rutaka. Reka nigire ku ruhande, ntashya jyewe. Ndakusobanurira umwuzukuru wa Kavuna mu Karagwe k'Abahinda. Byagenze bite hano rero? Uko byagenze, urabona hano turi ni mu karere ka Kirehe, mu murenge wa Rukira. Urabona abaturage ba hano barabavunurira, bakagenda bakahagurura inzina, bagatema ibitoki byabo, ukahora iteka ryose bari kugenda bataka ati: "Baratwige, baratwige, baratwige." Nahamagawe n'umusaza nguyu murebe. Niwe wuyu twavugana? Yamamagaye ku cyumweru, arambwira ati: "Nshaka kugira ngo mfate abajura." Namubwira nituza ishura sente na 74 n'igiceri cy'100, ngufashe nkwereka abajura bakutemera insina, bakutemera bitoki, bagogorera nzina. Yego, urabyumva neza. Hama umusaza turavugana, amereza mudamu we, turavugana, arambwira ngo afite bakazi ba de tu, abakazi babiri, abagore n'abagore babiri. Yego, ni umugabo w'abagore babiri, ariko arambwira ati: "Mfite abavandimwe batatu, ni basatu bagomba kugira ngo bahane imbibi, bose barangirizwa inzina, barahogorora inzina zabo, abandi bakatemerwa inzina, abandi bagakurirwa amateke, abandi bagatemerwa ibiti, abandi bakibwa mu matungo mu rugo, bagatobora inzu, bakagenda bari kugenda babiba bikomeye." Nababwira nti: "Rero murasentika sente 174 n'igiceri cy'100." Uko bari bahamagaye ni Onyango, Dogita Onyango. Sente ku cyumweru nimugoroba saa 11 ku cyumweru nibwo banyohereje sente zabo 3. Ndababwira mu katondo muri buze kubona abantu babiba aho ngaho. Ndabona ari benshi. Ni benshi, abajura babo barabyutse babasangamo. Ndababwira ni ibyo kumamagara, mureke bamare iminsi 3, tuzabonana ku wa kane isaha ya saa 8 z'amanywa. Bajura banyu mubareke, ntacyo benda kuba, barikorera bitoki, abatema bateme, ariko nawe uhava. Ikibazo baraguma uku bameze? Ndabakuraho kubera ko bamamagaye, nje kubakuraho. Yego, ibyo twasezeranye bisigaye murabimpa. Kambwira ati: "Ngufatira mujura." Ndamufata. Iyo mbwiye ati: "Mureke," ndamureka. Iyo mbwiye murekeramo, ndamurekeramo, nubwo yamaramwo ukwezi, nubwo yamaramo iminsi 5 cyangwa 10, ndabireka. Niwo mbwira ati: "Rekura mujura avemo." Niyo mpamvu rero abana basaza bavuze bati: "Dushaka kubona mujura." Ndabikora ibyo byose, nabiberetse, abajura nababeretse. Kuba bansabye ko mbakuramo, ndabakuramo, ndabakuramo. Barekure ibitoki, mugire ijya mubabaza. Mujye hasi mwese, mujye hasi mwese. Ndategetse, ndategetse, mujye hasi. Ndategetse, mujye hasi, mujye hasi, ndategetse, mujye hasi, ndategetse, mujye hasi, ndategetse, mujye hasi, ndategetse mu izina rya Yesu. Ndategetse mu izina rya Yesu. Ndategetse. Sokulaba jaja, sokulaba, nsokulaba, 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 nsokulaba. Ndabira ndagira ngo rero mbashe gukura abandi bantu bikoreraga bya bitoki. Aba ni ababitemaga, nabo ngira icyo mbakorera, mbarekuze, hama bicare batubwire uko bimeze. Aba batanga icyifuzo cyabo, hanyuma nanjye mvuga ijambo ryanjye rya nyuma. Yewe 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 yewe! Abagore banjye babiri koko.